I would like. I would like plus a verb. I would like bivuga ngo ndashaka. I would like cyangwa nagira ngo. I would like wongeraho inshinga ushaka kuvuga icyo ushaka gukora. I would like bivuga ngo I want to, ndashaka. Urugero ushaka kuvuga ngo ndashaka kurya, I would like to eat. Urayihinduka uvuga ngo I'd like. Bivuze kimwe na I want, ndashaka. Ikintu cyose ushatse gukora uvuga I would like. I plan to, ndapanga kugira gutya. I plan to go abroad, ndapanga gusohoka. I've decided to, nafashe icyemezo cyo gukora ikintu runaka. I've decided to follow Jesus, nafashe icyemezo cyo gukurikira Yesu. I was about to, nendaga. Ubushize nabigishije ko ushobora kuvuga ngo I am gonna, nayo ivuga ngo nenda gukora ikintu. Ariko hano iyo uvuze ngo I was about, ushatse wanavuga ngo I am about to. Urugero, I was about to call you, bivuze ngo nendaga kugutelefona. Niyo uvuze ngo I am about to call you, I am about to do something, nenda gukora ikintu. I am about to, bivuze ngo ndenda gusoza. I didn't mean to, sinashakaga kubikora. Urugero, umuntu ashobora kuba ahagaze ukamukandagira utabishakaga, ukamubwira ngo I didn't mean to step on you, sinabishakaga kugukandagiraho. I didn't mean to. I don't have time to, ushobora kuvuga ngo simfite umwanya wo gukora ikintu runaka. I don't have time to watch movies. I don't have time to watch movies, bivuze ngo simfite umwanya wo kureba za filime. I promise not to, uvuga ngo ndasezeranya kutazakora ikintu. I promise not to be late, sezeranije ko ntazakererwa. Ushobora gukoresha I promise ukanavuga n'ikintu uzakora. I promise I will. Urugero, I promise I will visit you, ndasezeranya ko nzagusura. I'd rather, hari isomo nigeze kubigisha rivuga guhitamo. I'd rather wikoresha kimwe na I'd prefer, bivuga ngo mpisemo. Urugero, ushobora ngo mpisemo gutega bisi. I'd rather take a bus. Ubwo uvuga ngo aho gutega moto ndiye gutega bisi, mpisemo gutega bisi. I'd rather mpisemo. Ushobora kuba umuntu agwitishije ibintu bibiri ugahitamo kimwe muri byo, nabwo wavuga I'd rather. I'd rather have tea. Wenda ashobora kuba yagwitishemo hagati y'icyayi n'ikawa. Icyayi ni tea, ikawa ni coffee. Ukavuga ngo I'd rather have tea. I feel like. I feel like bivuze ndumva nshaka. Ushobora kuvuga ngo ndumva nshaka kwicara. I feel like sitting. Ndumva nshaka kwicara. Ndumva nshaka kuguhobera. I feel like hugging you. Ibintu umva ushaka muri wowe nyine umva byiyumvamo uvuga feel like. I can't help, sinakiyumanganya. I can't help laughing, sinakiyumanganya guseka. I can't help living, sinakiyumanganya kugenda. I can't help calling him, sinakiyumanganya kumuhamagara. I was busy ikurikiwe na ink form. I was busy teaching, nari mpugiye mu kwigisha. I was busy writing, nari mpugiye kukwandika. I was busy typing a letter, nari mpugiye kukwandika ibaruwa. I want you to, ndashaka ko ukora iki niki. Urugero, nshaka kukubwira ngo I want you to send me this message, ndashaka ko unyoherereza buno butumwa. I want you to help me, ndashaka ko umfasha. Hano wavuze ngo I want you to, ushatse wavuga ngo I'd like you to. Uri kwa kundi ubuhuza abantu uri kubapresenta, uravuga ngo I'd like you to meet John, ndashaka ngo muhure na John ubugira ngo bamenyane, cyangwa se mumenyane na John. Ushobora kuba I want you to visit John, ndashaka kusura John. Aha, njya nkunda kuvuga ngo I am here to ikurikiwe n'inshinga. I am here to teach you English, ndi hano kugira ngo mbigishe Icyongereza. I am here to tell you that I love you, ndi hano kugira ngo ubwire ko ngukunda. Ushobora no gukoresha ijambo I have something, nkongera icyo kintu. I have something to share with you, mfite ikintu nshaka kugusangiza.
I have something to tell you. Mfite ikintu ushaka kukubwira. I have something to do. Mfite ikintu ushaka cyo gukora. I am looking forward to. I am looking forward to ivuga ngo ni ugutegereza, ariko ugategereza ufite ibyishimo. Ntegerezanije ibyishimo gukora ikintu. Urugero, I look forward to meeting you. Ntegerezanye ibyishimo guhura nawe. I look forward to hearing from you. Ntegerezanye ibyishimo kukumva. I look forward to getting married. Ntegerezanyije ibyishimo cyangwa amatsiko gushingirwa. I look forward to speaking English. Ntegerezanye ibyishimo kuvuga icyongereza. Thanks for watching. This is the end of English Speaking Basics. Mwakoze kudukurikira. Aha niho dusoreje interuro z'ibanze zagufasha kuvuga mu cyongereza. If this is your first time, please subscribe, share and comment. Bye bye for now. Niba ari ubwa mbere kanda subscribe, wisangize inshuti ndetse ukande comment. Utwereke ko wishimiye isomo cyangwa se hari ibindi ushaka kuziga, tuzabigushyirire mu isomo ritaha.